bakunzi ba radio nkingi ndabasuhuje ubu turi kwa gatandatu itariki 14 z'ukwezi kwa mbere mu 2017 muri kumwe na Musabyimana Gaspar hano muri studio za radio nkingi Brussels. Inkuru rero ivugwa muri iminsi ni urupfu rw'umwami Kigeli wa gatanu waguye muri Amerika muri leta ya Virginie. Umugogo we aribyo umurambo we wagejejwe Kigali ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere kuyu mwaka. Ubu rero tuvuga umwami Kigeli barimo baramukoreye ikiriyo Kigali ndetse ngira ngo nibikunda azahambwa ejo ku cyumweru. Ariko icyo ushaka rero kugira ngo tuganire muri uyu mwanya ndagira ngo dusubize ibibazo bimwe na bimwe abantu bibaza. Umwami Kigeli ni iki? Umwami Kigeli yabaye hate? Umwami Kigeli avukana na bande? Ese niba muhamba nk'umwami imihango izakorwa ni iyihe bakurikije imihango ya cyami? Nizo ngingo ngiye kubaganiriraho. Reka rero tumaze twasubira mu mateka gatoya. Muziko Kigeli yitwa Ndahindurwa Yohani Batista akaba umuhungu wa Musinga wa Yuhi Musinga. Yuhi Musinga muribuka ko yarategetse noneho yategekaga abazungu bari mu Rwanda n'abapadiri yanga ko abantu babatizwa ugasanga atabikunda ndetse wabatizwa mukaba banzi. Abazungu rero barabireba bari barimo guverineri w'umubiri witwa Voisin ndetse n'abari ba Musenyeri Classe bakavuga bati Musinga turabona adatuma abantu batuyoboka turabona adatuma abantu babatizwa. Muri byo rero bavuga ko yangaga ko abantu babatizwa. Mu mateka tubona ibaruwa yandikiye umukobwa we ku itariki 5/5 z'ukwezi kwa mbere mu 1930 umukobwa witwa Musheshembugu wari umaze kubatizwa ngira ngo yitwa Gertrude Musheshembugu Gertrude ahamubwira ati mwana wanjye mvumye umwana wanjye wese uzaba umukirisitu nihagira umuba azabure umutungo azaba ikiremba niba ari umukobwa azaba ingumba ntazahabwa amata n'umuhutu ntazahabwa amata n'umututsi azavumwe n'umuntu wese uzi kuvuma. Murumva rero ko Musinga mu bintu by'ubukristo ntabwo kandi murumva ko abana benshi bari abakristo ariko bagiye ndetse na nyina wa Kigeli nk'uko turi bibone yitwaga Mukashema Bernadette. Nibyo rero byatumye Kigeli bamukura ku butegetsi nk'uko tugomeje kubibabwira. Nibyo rero bagira batya Musinga bati turamukuraho bamukuraho bamukura Inyanza bamujyana ahantu hitwa Ikamembe hariya muri za Cyangugu za Rusizi. Abayo bamwirukana icyo gihe bamujyanye ari kumwe n'abagore be batanu n'abana be 9. Icyangugu rero ntiyahatinze kuko muribuka ko icyo gihe bamukuyeho nyine ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 mu 1931 hashize iminsi ibiri no kuvuga ku itariki 14 bariho mu Yani Cyangugu. Icyangugu rero yabayeyo abaturage bakajya bajya kumusura bakavuga ngo umwami wacu yagiye he. Ababiligi babibona nabi ariko cyane cyane cyatumye bamukura Ikamembe bakamwambukana bakamujyana imuba muri Congo. Nuko icyo gihe murumva yabayeyo kugera mu 1900 hafi 40. Ni ukuvuga ko yageze aho aravuga ati abadage kubera ko bari batangiye intambara yabo y'isi yaravuze ati abadage nibo bazankiza nibatsinda bazansubiza ubwami. Ababirigi rero ibyo bintu ntabwo babikinishije baravuze batari kuziko bishoboka ko abadage batsinze bamusubizaho. Nibwo rero Kigeli bamufashe baramwambukana bamujyana imuba. Imuba rero niho yahaguye ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 mu 1944. Igihe rero yavukiye i Kamembe mu 1935 nyine icyo gihe se yari hariya nyine Cyangugu ariyo Ababirigi bamuciriye. Ni ukuvuga rero ko amaze kuvuka isurumva bamujyanye muri Congo Kigeli nawe agomba kuba yaragiye ariko yageze aho agaruka mu Rwanda. Agarutse mu Rwanda yize kwandikisha imashini yabo mukarani hariya Astrida kugeza igihe rero bamugiriye umwami. Kigeli rero mbabwiye ko avuka kwa Musinga nyina akaba Mukashema Bernadette. Ariko hari abantu bakwibaza bakavuga batese Kigeli avukana nande? Kigeli avuka wenyine? Kigeli ntabwo avuka wenyine kubera ko burya Musinga bambe Musinga ise Yuhi Musinga yarafite abagore benshi. Nubwo yajyanye n'abagore batanu gusa Musinga yarafite abagore 13. Reka mbanyuremo mwumve wenda nabyo turibuze kubisobanura. Yarafite uwitwa Nyirakabuga Therese
uko akigenza warwakagara akabumwega kazi akagira kagisha Monique nawe uko akigenza warwakagara nawe akabumwega kazi akagira kankazira de Gonde na uvuka mu muryango wa Mbanza Bigwi wa kwa rwakagara nawe akabumwega kazi akagira uwitwa Mukaruhinda warukemanganizi waruhina joro nawe ukaba akaba wo kwa kwa rwakagara nawe akabumwega kazi akagira Mukamugema wanyiringabo wa Muhigi wa Mukotanye akaba uwo kwa Rugagi w'umwega akagira Kanyange wa Muhigi wa Mukotanyi wa Rugagi nawe akaba umwega akagira Mukakarema wa Nyagacura wa Nyamihana wa Rugagi nawe akaba umwega kazi akagira rero Mukashema Bernadette wo kwa Gakuba wa Rugangare wa Karuranga nawe akaba umwega kazi uriya Mukashema Bernadette rero niwe nyina wa Kigeri akagira nanone Mujayo Ingoma wa Rwego wa Rwabitenga wa Nkubana wa Bajore wa Nyakiminika wa Masasa nawe akaba umwega kazi akagira n'undi mugore witwa Mukande wa Gasaruhande wa Rugana Bibisha wa Rubona Nkeke wa Jembe wa Masasa nawe akaba umwega kazi akagira kandi nyiramanegurwa wo kwa Bandura wa Rubirika wo kwa Kigenda Barasa nawe akaba akaba umunyiginya kazi hanyuma akagira n'uwitwa Murebwayire wo kwa badahakana bakaba abaha hanyuma yarafite n'uwitwa Gikwanzi Gikwanzi rero avuka kwa Ruseka Mpunzi bakagenda nabo bakaba abo kwa Kimenyi bakaba abagesera no kuvuga ko na Abanyagisaka abo bagore rero 13 bose icyo nababwira niki mwumvise ko abenshi baravukana abenshi bane muri bo bavuka mu muryango wo kwa Rwakagara babiri mu batatu muri bo bavuka mu muryango wo kwa Rugagi murumva rero ko kandi ikigaragara kindi nuko bose barabega uretse uriya nyiramanigurwa wari umunyiginya kazi na Murebwayire wari umuha ndetse na Gakwanzi wari umugesera kazi ariko rero icyo nababwiye ni ukuvuga nti harya Kigeri yavukanye nandi Kigeri nkuko murabona Musinga yarafite abana 13 yarafite abagore 13 Kigeri rero ntabwo yavutse wenyine Kigeri nkuko tubibona yarafite bene se benshi cyane nabwo muri bwumvemo ibiravuga muri iyi minsi kuko barimo baravuga abami bashya bashyizeho bakavuga mushiki wagiye kuburana umurambo wa Kigeri muri Amerika ariko ibyo byose ntabwo bisobanutse iyo umuntu atumva abo bantu bose bapfana iki na Musinga abo bantu bose bapfana iki na Kigeri reka rero mbabwire abana ba Yuhi Musinga nibwo muri bwumve imvo n'imvano yaziriya manza n'abagiye baziburana ndetse n'uriya mwami mushya bimitse Musinga rero na Nyirakabuga Teresa babyaranye Rwigemera Etienne babyarana na Bakayishonga Emma na Mukamurera Emerciane Musinga na Kagisha Monique nta mwana babyaranye Musinga na Kankazira De Gonde babyaranye Rudahigwa Charles uriya wabaye umwami Musinga na Mukaruhinda babyaranye witwa Mukabana na Dansira Musinga na Mukamugema babyaranye witwa Bagambiki Philbert Musinga na Kanyange babyaranye witwa Musheshe Mbugu Gertrude na Rutaganira Musinga na Mukakarema babyaranye uwitwa Mwana na Nkuranga. Musinga na Mukashema Bernadette babyaranye Ruzinda na Joseph babyarana Ndahindurwa Jean Baptiste ariwe uriya mwami Kigeri Ndahindurwa nyine turimo tuvuga muri ikiganiro uherutse kwitaba Imana uherutse gutanga nkuko bavuga yari umwami. Musinga na Mujayo Ingoma babyaranye Mukabayo Jo Specials na Ruzibiza François Xavier. Uyu Mukabayo Jo Specials amuramwibuka ko ari wagiye kuburana umugogo wa Kigeri muri Amerika. Hanyuma Musinga na Mukande babyaranye witwa Nkurayija Jean-Claude babyarana na Ndake badakengerwa na Rutayire. Musinga na Nyiramanigurwa babyaranye witwa Subika Robert Bellarmin. Hanyuma Musinga na Murebwayire babyaranye Bushayija na Mukangira. Murumva uriya Bushayija bagize umwami rero ni umuhungu uriya Bushayija w'umuhungu wa Musinga Musinga na Murebwayire nyine no kuvuga ko uriya Musinga na Murebwayire nibo basekuru uyu Bushayija bavuze ko bagize umwami ubu ngubu Musinga na Gikwanzi babyaranye witwa Masabo Methode ngibyo rero iki ngiki nanone icyo twakuramo ni iki icyo twakuramo nuko muri ibihe turimo nyine murabona ko hariya kwa Rwakagara umwami Kigeri Ndahindurwa ni mwene Musinga wa Kanjogera wa Rwakagara kandi muziko umwami Ndahindurwa ni umwuzukuru wa Rwakagara n'uri ya Perezida Paul Kagame ni mwene Rutagambwa wa Kabagema wa Kigenza wa Rwakagara murumva rero ko umwami Kagame nawe ari mu ndiri y'ubwami Perezida Kagame rero buriya n'ubuvivi nyine bwa Rwakagara
nyina wa perezida Paul Kagame nawe akomoka hariya kwa barugagi babarugagi navuze murumva rero ko byose bigenda bisobanuka muti Kigeli yabaye umwami mate Kigeli yabaye umwami kubera ko mwene se Rudahigwa yaramaze kwitaba Imana Bujumbura yaragiye kwivuja Bujumbura nyine Shagara Rudahigwa agezeyo bamutera urushinge ntiyabyuka hitapfa apfuye rero araza bamuhamba muri uku kwezi bamuhamba mu kwezi kwa karindwi kwa 59 bamuhamba hariya imwima bamuhambye imwima ariko abazungu bari bavuze bati uyu mwami turamuhamba noneho tuzashyireho abantu batatu bazategeka bahitamo bavuga ko bazategeka abantu batatu barimo makuza bagahitamo n'umututsi umwe ngira ngo bashaka gushyiraho bwana kweri kubera ko ariwe wari umututsi utaravugaga rumwe na Rudahigwa bagomba gushyiraho n'umutwa ngira ngo yari kuba munyenkuge noneho ngo bagategeka ari batatu noneho bakabona ubushyiraho amatoro cyangwa se bagatora undi mwami ariko umwami ukurikije amategeko bagiye kumushyira mu mva rero icyo gihe niho abantu batabaje bati ntabwo mushyira umwami mu mva tutarabona undi cyane cyane umuntu wabigizemo uruhare rukomeye cyane n'uwitwa Rukeba noneho babwira umuntu waraho ngaho w'umwe witwaga Alexandre Kayumba abari ufite afata ijambo aravuga ati umwami dushyizeho ni Rukeba bambe ni Kigeli Kigeli rero yarakira umwana w'imyaka yari umusore w'imyaka 24 bamukura mu bantu bamuterura bati nguye Rukeba aravuga ati ni muhamashyi bamuhamashyi bamundagaza amashwi amuhindagaza amashyi umwami rero Kigeli ntabwo yarazi ko azaba umwami kubera ko mu bwiru no mu bari bakurikiranye ntabwo bari bazi kwaza umwami iyo Rudahigwa aza kugira umwana ntabwo Kigeli aba yaregeza umwami Kigeli rero ubwo ngubwo yabaye umwami abazungu baramubwira bati Kigeli ugomba kuza kurahira ukaza kurahirira Kigali ndetse nabyo ashaka kubyangira kubera ko yitwaga Yuhi kandi mu ndagu zabo ngo bavuga ko abami badashobora kwambukanya barongo ariko abazungu baravuga bati uraza cyangwa utukwirukane birangire Kigeli rero aya Ikigali ararahira ndetse nabwo agiye kurahira ikindi cyashaka atajya nuko abari bamwegere barambwira ngo ati se urajye kurahira nta baturage babizi urajye kurahira nta bandi bakuru b'ibihugu bahari ariko abazungu baravuga bati ugomba kuza kurahira cyangwa ubwami tukabukwaka Kigeli rero aragenda arahira agaruka Inyanza agarutse Inyanza rero ariko icyo gihe nabwo mwibuke ko abahutu ari bwo bari batangiye kubyutsa umutwe hari harimo abize benshi batangiye kujijuka barimo bari babonye umutwe barimo bakayibanda barimo bari babica mu mpaka n'abandi benshi barwasibo barimo makuza abo bose rero bari batangiye barimo Gitera Yohani Batista bambe Yosefu Gitera bari batangiye kuvuga bati hari ubwo bwami bwanyu muhora mukangisha wa mugani wa rwishyura muzakomeza kudukandamiza kugeze ryari ko natwe turi abaturage tugomba kugira umwanya tukagira uruhare rwo gutegeka igihugu nkuko namwe mumaze imyaka n'imyaka mu gitegeka Kigeli rero nicyo kibazo yahuye nacyo akijyaho kugira ngo rero ibyo byose atume bitabaho yaravuze ati uzajya byutsa umutwe nzajya muceka nibwo rero yatangiye abantu ashyiraho insoresore zo gukubita abantu muribuka ko ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 11 ariho bakubise mbonye umutwa hariya mu by'Imana bakamukubita inkuru igakwira hariya yategekaga muri Ndiza ndetse bagatangira bati mbonye umutwa yapfuye bafata shefu wa witwa Gashagaza baramumenesha icyo gihe mbese niho iri ziriya ibyo bita revolution ya 59 naho yatangiriye baravuga bati ntibishoboka ariko ubwo na Kigeli nawe yakomeje gushyira hake abantu bose bamuteye akeka ko aribo barebera abandi akagenda bica muri buka bari mu witwa basindibona bapfuye ari abacuruzi bitwa Polipoli mukwiye bapfuye ngira ngo ubushize narevuze mu kiganiro uko abo bantu bagiye bapfa Kigeli rero ntabwo byamworoheye yarakomeje ibyo biraba noneho igihugu cyari kimeze nabi yaravuze ati ngomba kuzajya kureba secrétaire général wa Loni secrétaire général wa Loni rero yagomba kuza mu bintu bya independence ya Congo iriya Congo RDC yagomba kuzabyo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu muri mu mwaka wa 1960 Kigeli rajyayo
agiyeyo ashatse kugaruka baramwangira baravuga bati ntushobora kuza mu gihugu ne utuma ubwo bamwangira ariko ni nubundi ni bari bari mu witwa Colonel Logiste baravuga bati ni wowe utera intugunda yigeze mu gihugu utuma kitagira amahoro wagiye wicishije abantu none gumiyo ngiyo Kigeli rero ntabwo yabigenje cyo yagize atya aromboka buhoro araza agera ibujumbura ageze ibujumbura aza bucece n'imodoka ndetse imanza yarageze ku mpaka kambuka n'amaguru araza agaruka inyanza agarutse inyanza rero abakoroni babiri bamenye ko yahageze mbabwiye ko icyo gihe Rogeste bari baramutumije yari umusirikare bamukura muri Congo bamuzana kugira ngo aze guhosha imvururu zari mu Rwanda nibwo yavuze ati Kigeli wowe ntabwo ugomba kuba hano bafata indege ya helikopteri igurukana Kigeli imukura mu Rwanda imujyana i Dar es Salaam muri Tanzania. I Dar es Salaam muri Tanzania rero baravuga bati ni kure nava yakagaruka azaba ari umugabo nta ndege yari afite nta kera afite. Kigeli rero nuko yavuye mu Rwanda noneho kuri 28 z'ukwa mbere 61 niho abaparmehutu n'abaprosoma bari abakayibanda ba Rwasibo ba Mbonye Umutwa amakuza n'abandi benshi niho bataranye igitaramo ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa mbere bavuga ko ubwami buvuyeho bashinga Repubulika kuva ubwo Repubulika rero ishingwa kuri 28 z'ukwezi kwa mbere 1961 uwo munsi niho bavuze bati Kigeli n'abantu be barasezerewe kandi ubwami buraciwe ingoma Karinga nayo iraciwe iby'ingoma nabyo turabivuga mu kanya mbabwire ukuntu iyo ngoma nayo yabaga ikomeye Kigeli rero ibintu bye bigenda bityo niho bashyizeho perezida wa mbere bashyiraho Dominique Mbonye Umutwa bashyiraho n'inteko ishinga amategeko hanyuma Repubulika iravuka nguko rero uko Kigeli yagiye agiye rero Dar es Salaam yavuyeyo ageze aho Dar es Salaam agumayo ariko agomba kuba yarabonye ari kure cyane cyane ko nta n'abantu bahunza benshi bari mu Bugande icyo gihe rero yageze havayo aza mu Bugande avuye mu Bugande ndetse aba no muri Kenya kugeza igihe yagiriye muri Amerika yagiyeyo yabonye ubuhungiro muri 1992 muri 1992 rero kugeza ejo bundi yitabye Imana nyine yarakiri muri Amerika kuva 1992 kugeza mu 2016 ku itariki 16 y'ukwa 10 ibambe kwa 12 niho Kigeli yarakiri muri Amerika hariya muri Virginia ngibyo rero uko Kigeli yavuye mu Rwanda akajya mu buhungiro kugeza igihe apfiri ariko reka tumaze tuvuga Kigeli yimye ingoma iyo bavuga ibintu by'ingoma hari igihe tutumva ibyari byo kuki bavuga ngo umuntu yimye ingoma ingoma ni ibintu nabyo tugomba gusobanukirwa kubera ko kera ingoma baravugaga ngo umuntu yimye ingoma ingoma rero zari zifite nazo uko zigenza nibyo ngiye kubabwira mu kanya Iyo umwami yimaga rero bamuhaga ingoma ingoma ingi yibajije mu giti ikabaho n'uruhu nk'uko ingoma muyizi ariko rero byabaga ari ibintu bikomeye cyane kuko nk'ingoma yabari abami ya Kigeli n'abamusimbuye n'ingoma yitwaga Karinga yari ifite rero iziherekeza zitwa za kimumugizi byari byinshi ariko ingoma ya ngombwa yari Karinga ariko iyo ngoma niyo mpamvu iyo bavuga ingoma ntabwo bayivuga nk'uko bisanzwe usanga ari ibintu basa naho bashyiraho ikintu cy'ubwiru nacyo kuko ingoma nk'iyo bavuga ko kugira ngo zitamungwa bazisigaga amaraso y'inka baba bagiye nko kugura igiti bazabaza mu ingoma bavuga ko bagiye gukosha ingoma baba bagiye kuzibaza bakavuga ngo bagiye kuramvura ingoma baba bagiye kuzibambaho rwa bakavuga ngo ni ukurema ingoma baba bagiye kuzikorera bakavuga ngo ni ukuremera ingoma baba bagiye kuzitura bakavuga ngo nukururutse ingoma baba bagiye gutaha bakavuga ngo nugutaha ngo nukuza kw'ingoma baba bagiye ku bakazijisha ahantu hegutse ibyo bita kuzibika nyine bavuga ngo bagiye kuzijisha hanyuma zaba zishaje bakavuga ngo zakuze yaba yapfumutse yatobotse bakavuga ngo ingoma yabyaye baba bagira ngo zivuge neza uruhurubambe bazishyize nko kumuriro kugira ngo zi uruhuru dakomeza gutoharukanirwa kuvuga bavuga ngo nukuzosa ingoma zaceceka mu kuvuga bakavuga ngo ziratuje bami rero iyo bwacyaga barazivuzaga baravuga ngo nukubyukurutse umwami
ndetse yajya no kuryama bakazimuvugiriza bakavuga ngo ni ukubikira umwami. Urumva ni ibintu byose mbese bari barashyizeho impande y'ingoma babihana amazina kugira ngo berekane ko atari ibintu bisanzwe, bakagenda bashyiraho izo ngoma. Ariko rero ingoma burya bajya babivuga, ariko mwibuke ko n'abahutu nabo bari bafite ingoma. Niyo mpamvu tuvuga ko ubwami burya ntabwo ari ubw'abatutsi, n'abahutu bari bafite ubwami bwabo ku buryo nabo bari bafite ingoma. Icyo kintu cyo kuvuga ko umwami muri kariya gace yabaga arangwa n'ingoma, wenda abanyamateka bazabitubwira. Ese n'abahutu babizanye n'abatutsi babizanye, nabyo ni ikibazo abanyamateka bazatubwira, kuko usanga n'abahutu bari bafite ingoma, nizo tugiye kubabwira. Mu ngoma z'abahutu rero zizwi hari abantu bitwaga abenengwe. Abenengwe bari bafite ingoma yitwa Nyamibande. Abo benengwe bategekaga ubungwe, cyari igihugu cyabumbaga ubusanza bw'amajyepfo, ubufundu, Nyaruguru, Bushumba, Nyakare, Ubuyenzi. Ikiranga bwoko cyabo cyari ingwe. Umwami wariho uzwi igihe abanyiginya bazaga mu Rwanda yitwaga Rwamba, akaba yari atuye hariya muri Nyakizu muri za Butare mu Astrida. Abamukomokaho bazwi cyane ni abantu bitwa abene Rwamba. Undi mwami w'umwenengwe wategekaga igihugu cye kijya gutsindwa n'u Rwanda ni uwitwa Samukende, ngira ngo mujya mwumva mu mateka. Akaba yari umugabo wa Nyagakecuru hariya mu bisi bya Huye. Umuhungu wo Samukende ari we Rubuga yaratsinzwe maze igihugu cye kigarurirwa n'u Rwanda nyine rw'Abanyiginya. Indi ngoma yari hari izwi ni y'Abasinga yitwaga Amatsibihugu. Bakunze kuvuga ko akarere bari barimo kari kagari cyane. Twibuke ko Abasinga bari ugutatu. Hari Abasinga bibanze, aribo Abasinga basangwa butaka, hakaba n'abandi baje nyuma y'Abanyiginya aribo Abanukamishyo, hakaba n'Abangaye. Indi ngoma twavuga rero ariko ubwo ntabiciyemo kumwadu kw'Abanyiginya umwami w'Umusinga uzwi cyane ni wa wundi bajya bavuga naho mu mateka witwa Jeni rya Rurenge. Mu by'ukuri mbese usanga bari bafite ubutaka bungana na Perefegitura ya Gisenyi n'iya Kibuye, ndetse bukamanuka bikagira no mu Nyambiriri hepfiriya muri za Gikongoro. Abandi bari bafite ingoma ni Abazigaba. Ingoma yabo yitwa Gasera. Umwami wa kumwadu kw'Abanyiginya yitwaga Kabeja, akaba umwami wo mu Rwoye. Bavuga ko Abazigaba baje baturuka mu kiyaga cya Victoria. Twibuke ko no mu burengerazuba bwa Tanzania hari Abazigaba batari bake, cyane cyane muri bira bice bya Karagwe. Abandi bari bafite ingoma ni abitwa Abagesera. Abagesera nabo bari bafite ingoma yitwaga Rukurura. Igihugu bategekaga ni mu Gisaka nyine. Igisaka muziko cyari kigizwe n'ibice bitatu, hari harimo Igihunya, hakabamo Mirenge, hakabamo na Migongo. Iryo zina rero ryabo rifitanye icyo ripfana na kira kiyaga cya Mugesera. Hanyuma abandi bari abacyaba, ingoma yabo ikitwa Rugara. Igihugu bategekaga cyitwaga Ubugara, kikaba igihugu cyari gikikije biriya biyaga bya Burera na Ruhondo, kigashora kikajya kuri Mukungwa ndetse kikajya na hariya kuri Basa. Hari akarere kagiye ku ruhande rwa Uganda. Umwami rero wamamaye wabo ni uriya nzira ya Muramira, ngira ngo mujya mumwumva iyo mu mayeri ko yaheritswe na Ruganzu Cyambara Ntama, igihe nyine yazaga akamukiba ijosi asinziriye yaje yita umukozi wo mu rugo. Indi ngoma yari ikomeye ni iy'Abungura. Ingoma yabo ingabo yitwaga Kamuhagama. Batwaraga hariya mu Bumbogo, mu Buriza, mu Busigi, mu Bwanacyambwe. Indi ngoma yari iy'Ababanda. Ababanda nabo murabibuka ko bari bafite ingoma y'ingabe yitwa Nyabahinda. Igihugu cy'Ababanda cyari mu Nduga, murayibuka ko bavuga ko ari Nduga ngari ya Gisari na Kibanda. Hari hanini cyane, umuntu avuze muri za komine hari za Ntungwe, za Nyamabuye, za Nyabisindu, za Shyanda, za Ntyazo, za Muyira. Urumva ko bagiraga hepfo muri za Butare, muri za Huye yari nini cyane. Rero muribuka ko ikibazo cy'Ababanda na Mashira nabyo kibabwiye ubushize, ko umukobwa w'Mashira bari bamushyingiye Gahindiro nawe akamuha umugore, Gahindiro agatumiza Mashira akamwica amugejeje mu rugo. Indi ngoma yari hari n'iy'Abahondogo bo mu Bugesera. Ingoma y'ingabo yabo yitwaga Urukomba Amazi. Abahondogo rero bafite ikirangantego cyabo aricyo cy'ishwima, ndetse abenshi bemeza ko ubwoko bw'Abahondogo
mu Rwanda ntawe ugihari benshi cyane bamwe bakabutsindira ku bahindiro ntabwo rero abahondogo ndetse benshi babarwa ko bavuga ko abarwa mu mirongo mu miryango ine y'ibwami y'i Burundi ayiho bashaka n'abageni ntabwo rero ari abantu basanzwe usanga batazwi cyane nkuko mwabyumvise rero Kigeri yimitswe adakurikije imihango y'abiru nkuko byari biteganijwe mu bandi bamuko byagendaga ubundi umwami mushyashyirwagaho n'abiru barateranaga mu bwiru bwabo nyine mu bwiru murumva ko ari ikintu kibanga bakavuga bati umwami twabonye wavukanye imbuto ni kanaka akarewe bashyiraho Kigeri rero mwabonye ko bamwimitse nk'umwami wese hanyuma ndetse no kugira ngo arahire umwami n'abazungu bamugwe bati ngo inurahire kuko yagomba kuba umwami ukurikije amategeko y'itegeko nshinga ntabwo rero yimitswe akurikijwe buriya bwiru ariko ubwiru ndagira ngo ngire icyo mbuvugaho ubwiru buriya bwari bufite ibice byinshi hari ubwiru rwagiraga inzira y'ubukungu inzira y'ubukungu rero ni nk'imihango bagiraga ishora inzira y'ishora ni ukuvuga imihango bakara kugira ngo inka zirame hakaba inzira y'umuganura ni ukuvuga imihango bakoraga igihe imyaka yeze hakaba inzira y'inzuki imihango bakoraga kugira ngo bagire ubuki hakaba inzira y'inteko ni ukuvuga imihango bakoraga iyo baga bagiye gutera ibindi bihugu hakaba inzira y'urugomo hakaba inzira y'urwihisho hakaba inzira yo kwambika ingoma hakaba inzira ya gicurasi ni ukuvuga igihe mu gitondo cya gicurasi nyine imihango bakoraga hakaba inzira yo kwimika umwami ni ukuvuga imihango bakoraga yo kwimika umwami ariko iyo nashaka kwerekana nuko hari niyo bitaga inzira y'ikirogoto inzira y'ikirogoto rero ni imihango yose yakorwaga iyo babaga bagiye guhamba umwami niyo nzira y'ikirogoto ndagira ngo dutindeho gatoya inzira y'ikirogoto yari imeze ite guhamba umwami byakorwaga bite imihango bakoraga ni iyi reka turebe tuyinyuremo mu magambo makeya kuko nicyo kibazo natangiye nibaza ese Kigeri bamuhambye nkuko ubwami bwabo bwabiteganyaga nkuko ubwiru bwabiteganyaga hagombaga gukorwa iki hagombye gukorwa iki reka bari byo tureba ukuntu uwo muhango wirogotwa uko wagendaga umwami rero yapfaga iyo umwami yapfaga bavuga ko yatanze ndetse n'umurambo we niwe bakawita umugogo murumva ko nabyo ari ubundi bwiru nyuma rero yuko atanga umurambo uwo mugogo we bakoraga umuhango wita kwosa kwosa ni iki kwosa ubundi ni ukuvuga ko umwami baramwogoshaga bakamuca inzara bakamusiga amavuta n'ibindi by'imibavu bihumura hanyuma ibyo babikoraga yo kugira ngo azashenguke bitinze kugira ngo mbese atazabora mu magambo asanzwe noneho rero hakagena ibintu byo kumusezeraho icyo gihe cyo kumusezeraho bamwubakiraga akantu ingoro imeze neza nk'iy'ibwami akaba ari wa mutabarizamo no kuvuga ko ariho bamuhambaga icyo gihe rero umugore w'umugabe kazi bamuzanaga aho ngaho nawe muri iyo ngoro ndetse yazanapfa akaba ari wazashyingurwa ni ukuvuga rero ko uwo mugore we yabanaga n'uwo mu imva yabaga iri mu nzu ni ukuvuga ko uwo mugore we yabanaga na ariwe w'umugabe kazi yabanaga n'uwo mupfu ahambwa aho ngaho mu nzu iyo ngoro bashyinguye umwami bayizengurutsa urugo rukomeye n'ibivumu byubatse urwo rugo nyine bakabyita ibigabiro kubizira cyaraziraga hari igihe byabanga ngombwa nyine ku mwami bamutabariza vuba urugero wenda nk'igihugu kiri mu ntambara bihutiraga kwimika undi urugamba rugakomeza murumva rero ko ntabwo byari ibintu byoroshye iyo yari imihango itoroshye bakoraga kugira ngo batabarize umwami muri ibyo rero byo gutabariza umwami ikindi nababwira ni uko nyina w'umwami kugira ngo atazava habyara undi mwami icyo bakoraga bajya kumumenyesha bati umwami yatanze niyo yabaga bizi baramumenyeshaga kubera ko niwe wakurikiragaho kubera ko baravugaga bati umwami yatanze ni nko kumubwira bati urabizi urugutegereje ni ukuvuga ko bamuhaga abantu bakagenda bakamuniga agapfa cyangwa se bakamuha uburozi agapfa cyangwa se bakamukoranya bya bindi bakoreraga abami bashaje nawe bakamunywesha bakamuha amata bakayamusukamo bamwasamuye kugeza igihe aburiye umwuka agapfa nyina w'umwami rero ntabwo yajyanaga n'umuhungu we ntabwo yashobora gusigara aho ngaho
kugira ngo atazabyara undi mwami atazabyara undi muhungu wenda akazatera amahane uwo mwami wundi wabaga wimitswe ikindi ngira ngo nababwiye ubushize nuko abanyamugogo bari abakoraguriya muhango w'ikirogoto nabo baba iyo barangizaga babagarabiru nabo bajyanaga n'umwami bakabica kugira ngo batazavuga ko ukuntu umwami yagiye ukuntu yarameze ukuntu umurambo we warumeze ni kimwe nabo ngabo bajyaga kumunywesha bose babagarabiru nabo baravugaga bati hatazagira uvuga ko umwami yagiye uko umwami yapfuye uko mu minsi ya nyuma bakayagikagira ubivuga nabo bahitaga babica murumva ko ibyo bintu byose byaherekerwaga n'impfu ubushize nawe babwiye umwami mushya w'imitswe nawe yagiraga atya nyine abasigaye akavuga ati umwami wapfuye agomba kwisasira muri ibyo bintu byo kwisasira niho nawe yafataga abakeka ko bazamurwanya bose bakagira batya bakabica kigeri rero iriya mihango nkeka ko izaba ejo ku cyumweru nkuko babidutangarije iriya mihango yose ntishobora kubaho kuko abantu bo kwisasira nta bafite nyina nta ukiriho ngo bamusangize bamujyanane nawe bamwice mbese no kuvuga ko iriya mihango y'ikirogoto ntabwo ishobora kuba bazamukorera rero imihango nkisanzwe nkuko bahamba abandi bantu bose ubu bw'ikiriyo cyari kimaze icyumweru bazagenda bamujyane mu mva nk'abandi bose hanyuma bamurenze hagati kandi umva nta kintu kindi bazakora gishoboka waza ubwo wenda abazaba bari mu Rwanda abanyamakuru bacu tujya tubaza uko ibintu byagenze wenda batubwiye uko byagenze niba hari umuhango muri bya kera bashoboye gukora twaza uvuga nabo muramuke mwari kumwe na Musabyimana Gaspar ni wari wabategura iki kiganiro hano muri radio muri studio za radio inkingi I Bruxelles muramuke